de cette occasion qui m'est offerte. Je remercie vivement et le secrétariat général des Nations Unies, ainsi que tous ceux qui, de près ou de loin, ont contribué à aider la République rwandaise à parvenir à son indépendance et d'avoir sa place au milieu des nations adultes et libres. Mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na kabiri u Rwanda rwabonye ubwigenge bw'ibendera. Ntacyo ubwo butegetsi bwakoze kugira ngo buhindure ibibazo byariho, ahubwo bwahinduye isura gusa. Intambara z'ingenzi, ubukungu ntibwavugururwa, havuka n'ikibazo cy'uturere. Vous êtes Tutsi? Si, si, je le suis. Qu'est-ce que vous allez devenir maintenant? Moi? Peut-être un prisonnier ou un mort ou comme ça. Vous n'avez pas peur de mourir? Tout le monde meurt. Faut-il penser, selon vous, des Inyenzi des terroristes Tutsi? C'est plutôt une réaction de quelques aventuriers qui se servent d'une certaine jeunesse plutôt de bandits. Kayibanda yaragize ati: muracyibuka ko mu gihumbi magana cyenda mirongo itanu n'icyenda n'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu Abanyarwanda bamwe cyane cyane mu gice cy'Abatutsi bahunze demokarasi bigira Inyenzi, mu minsi ya nyuma y'ukwezi kwa cumi na kabiri barikoze nijoro bagendera ku byifuzo bari bafite i Bugesera, bagira hafi y'ikiraro cya Kanzenze tumaze kuzuza kuri Nyabarongo. Ubundi buco bwari bwirunze ku mipaka yindi bwumvise ko abapfundiye i Bugesera batsinzwe, baseta ibirenge ndetse abenshi basubira inyuma. Ubwo nibwo leta yiyemeje gufata bari bihaye kuba ibyitso by'Inyenzi, ibashyira mu gifungo ngo batagirira nabi abaturage bari kumwe nabo, kugira ngo rubanda mwikundiye demokarasi no gukorera amajyambere yarwo rutarakara bikabije kuri bamwe mu Batutsi bataremera ko demokarasi ariyo izaba umuco wa Afurika. Perefegitura yagiye itumwa minisitiri wo gufasha prefe n'abakorana nawe. Muzi ko abaturage benshi barakajwe n'ubugome bw'abasazi bayobora Inyenzi ngo ibitero byabo bitinze amajyambere y'igihugu. Byose byagaragaye mu mbwirwaruhame yasohotse muri kinyamateka muri nimero ya cyenda yo mu kwezi kwa gatanu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na kane ku rupapuro rwa gatatu. Ibi kinyamateka byanditse muri nimero zitandukanye zirimo kinyamateka nimero igihumbi magana atatu mirongo ine na kane yanditse burira Abatutsi ko rubanda nyamwinshi itazihanganira ko umwanzi atsinda. Iragize iti: iyi ntambara turimo ndahamya ko ari intambara y'amoko kandi ifite umuzi wayo. Umuzi wayo ni revolusiyo y'igihumbi magana cyenda mirongo itanu n'icyenda. Inkotanyi zibasiye Abahutu zinabacyurira ko batumye base na basekuru b'inkotanyi bahunga. Iyi ntambara ni intambara Abatutsi bashonje kugira ngo babone uko baryoza Abahutu ibyo bakoreye Abatutsi muri mirongo itanu n'icyenda, muri mirongo itandatu na gatatu no muri mirongo irindwi na gatatu. Icyo Abahutu bibagirwa ni uko Abatutsi batazaruhuka badasubiranye ubutegetsi maze ngo barikoroze, uretse ko umubare nyamwinshi w'Abahutu utazatuma babigeraho. Nyamateka yageze naho yishimira intambara ivuga ko hari ikizazanye, igira iti: ibyo aribyo byose twagize Imana, iyi ntambara yazanye ubumwe bw'Abahutu. Ibi byakomeje kwandikwa muri iki kinyamateka. Icyo gitekerezo cyatanzwe na kinyamateka mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na rimwe, nyuma cyasubiwemo na Kangura, RTLM na CDR. Muri make kinyamateka yari yarabaye abavugizi b'ingengabitekerezo ya Jenoside haba ku birebe u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi. Nk'ubwo mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatatu Perezida Ndada yamaze kwicwa, kinyamateka yanditse inyandiko zihamagarira kwihorera muri nimero igihumbi magana ane na kane. Kinyamateka yagize iti: ukoze mu nda y'u Burundi abakoze mu nda y'u Rwanda, abishe Ndada ye batwambuye urumuri twari dukeneye, abakunzi ba demokarasi tubaye imfubyi, inyota Ndada yadusigiye ntawe uzayicubya. Kinyamateka yari ku ruhande rwa Hutu Power. Kiliziya Gatolika mu Rwanda yahageze mu mwaka w'igihumbi magana cyenda
kuva icyo gihe yabaye isoko y'ibikorwa byinshi mu Rwanda by'umwihariko iby'iterambere nk'amashuri ndetse no kujijura abaturage. Uretse n'ibyo Kiliziya Gatolika yamamaje inkuru y'ivanjiri ku rwego rukomeye nk'intego nyamukuru yari itumyiza mu Rwanda. Abanyarwanda Imana basengaga barayibagirwa bigishwa indi mana ndetse kuva yagira mu Rwanda. Ubuyobozi bwa Kiliziya Gatolika bwafatanyije n'abakoroni mu gutegeka u Rwanda byatangiye ubwo mu gihe u Rwanda rwategekwaga n'Abadage. Bamwe mu bayobozi ba Kiliziya Gatolika bakoze byose bijandika muri politiki zo gukwiza urwango no guca abanyarwanda ibice byimakaje ingengabitekerezo ya Jenoside, kuko benshi mu babyigishije barabapadiri bera barayikwirakwiza bayigisha abanyarwanda. Gusa ku rundi ruhande, bimwe mu bikorwa bya Kiliziya Gatolika nabyo byarifashishijwe mu gutegura no gushyira mu bikorwa Jenoside. Kimwe tugiye kugarukaho kuri ingingo ni ikinyamakuru cya Kinyamateka cya Kiliziya Gatolika n'uruhare rwayo mu kwimakaza ingengabitekerezo za Jenoside. Iki ni ikiganiro ibyahishwe ukurikira ku Ntsinzi TV n'ubundi nk'ibisanzwe gitegurwa na Bizimana Christian afatanije na Prudence Nsengumukiza. Ikinyamakuru cya Kinyamateka ni ikinyamakuru cya Kiliziya Gatolika cyashinzwe n'abapadiri bera bo muri Diyosezi Gatolika ya Kabgayi, gishingwa na Musenyeri Leo Classe mu kwezi kwa 1933. Icyo gihe mu Rwanda hari abantu bake bari bazi gusoma. Cyashinzwe kugira ngo gikwirakwize amatwara ya Kiliziya Gatolika, kandi icyo gihe nta nubwo Kiliziya yari itandukanye cyane na politiki, kuko ari umufatanyabikorwa ukomeye kandi w'icyubahiro w'abakuru n'ababirigi bategekaga u Rwanda. Ibi nta numwe wabihakana, kuko igihe umwami Yuhi wa gatanu Musinga acibwa akavunwa ku butegetsi 1931 mu byashinjwaga harimo kuba yaranze kubatizwa. Ibi bikwereka ko uko byagenda kose Kiliziya Gatolika yari ifite ukuboko gukomeye mu mitegekere y'u Rwanda muri icyo gihe. Kinyamateka ni ikinyamakuru kimaze hafi imyaka 88 cyandikwa, kimaze kuyoborwa n'abapadiri basaga 25, gusa cyagiye kigira umurongo cyandikwamo bitewe n'ukiyobora ndetse n'uburyo inama y'abasenyeri yabaga bihaye umurongo. Kuko ni nagena umuyobozi w'iki kinyamakuru gitangira mu 1933 kugeza mu 1934 cyayoborwaga n'umupadiri wera witwa Gobo Antoine. Mu myaka yakurikiyeho cyoborwa n'abandi bantu batandukanye barimo Musenyeri Alex Kagame wakiyoboye inshuro zigera kuri ebyiri. Iya mbere no guturuka 1938 kugeza 1939 ndetse yongera no kukiyobora guhera 1950 kugeza 1952. Mu myaka ibanza yabonaga ko cyatangaga amakuru asanzwe ya Kiliziya Gatolika, gusa mu myaka ya 1950 cyatangiye kwandika kuri politiki. Mu mwaka wa 1955 ubwo Musenyeri André Perraudin yageraga mu Rwanda, ibintu byarahindutse ibindi bindi. Ku kinyamakuru cya Kinyamateka cyahise gihinduka urubuga rwo kwigishirizaho no gukwirakwiza ingengabitekerezo ya Jenoside. Akenshi ikinyamakuru cyasohokaga kabiri mu kwezi. Nyuma y'umwaka umwe Musenyeri Perraudin ahageze mu 1956 yahise agira Gregoire Kayibanda umwanditsi mukuru wacyo. Icyo gihe Kayibanda yaravuye kwiga mu gihugu cy'Ububiligi bijyanye n'iby'itangazamakuru. Kayibanda yabaye umuyobozi wa Kinyamateka, ibyo rero abifatanya no kuyobora umuryango wa Kiliziya Gatolika witwa Radio Maria. Kuva Gregoire Kayibanda atangiye kuyiyobora, ikinyamakuru cya Kiliziya Gatolika cyamazaga inkuru nziza ya Yesu Kristo, cyahindutse umuyoboro w'ibitekerezo by'amacakubiri no kwibasira Abatutsi ku mugaragaro. Ibi Kayibanda yari arimo akora muri Kinyamateka nibyo mugenzi we Gitera yari arimo akora mu kinyamakuru cyitwa Ijwi rya Rubanda Rugufi. Kuyobora Kinyamateka byahaye Gregoire Kayibanda umwanya wo kuguma kuyikoresha mu kwamamaza politiki ze za Parmehutu, ku buryo anamaze kuba umukuru w'igihugu kuva umwaka wa 1932 u Rwanda rubonye ubwigenge, akaba perezida wa mbere w'u Rwanda. Yakomeje kwifashisha Kinyamateka mu gukongeza no gukwirakwiza ingengabitekerezo ya Jenoside. Icyo gihe Kinyamateka ari igitangazamakuru gikomeye mu Rwanda, kuko u Rwanda nta radiyo rwagiraga. Ndetse na nyuma y'aho radiyo Rwanda ishingiwe, ikinyamakuru cyakomeje kuba icyizerwa cyane na perezida Kayibanda. Kubera ko Kayibanda yari umushyigikiwe n'ababirigi na Kiliziya Gatolika cyane, yakomeje n'ubundi kugikoresha mu mbwirwaruhame zikomeye zari mu murongo wo gucengeza amatwara na politiki ya MDL Parmehutu by'ironda karere n'ironda bwoko. Nk'ubwo ubwo mwaka wa 1963 ubwo habaga bitero by'inyenzi, noneho leta ya Kayibanda ikabyoye urwitwazo kica Abatutsi mu gihugu bwakozwe mu matariki yo kuri Noheli yo muri uwo mwaka wa 1963, bagatsimba Abatutsi bagira kumbi 20 mu cyahoze ari prefecture ya Gikongoro ndetse baburokotse bakabwita izina rya Noheli y'amaraso. Kayibanda yifashishije Kinyamateka mu kugaragaza aho yarahagaze ku bijyanye n'ubwo bwicanyi ndetse n'icyo yabutekerezagaho. Byose byagaragaye mu mbwirwaruhame yasohotse muri Kinyamateka muri nimero ya 9 yo mu kwezi kwa gatanu mwaka wa 1934 ku rupapuro rwa gatatu. Amwe muri ayo magambo yaragize iyo disikuru yanasohotse muri Kinyamateka, Kayibanda yaragize ati: "Murakibuka ko mu 1959 1963 Abanyarwanda bamwe cyane cyane mu gice cy'Abatutsi bahunze demokarasi bigira inyenzi. Mu minsi ya nyuma y'ukwezi kwa 12 barikoze nijoro bagendera ku byifuzo bari bafite i Bugesera, bagira hafi y'ikiraro cya Kanzenze tumaze kuzuza kuri Nyabarongo. Ubundi buco bwari bwirunze ku mipaka yindi bwumvise ko abapfundiye i Bugesera batsinzwe, baseta ibirenge ndetse abenshi basubira inyuma.
ubwo nibwo leta yiyemeje gufata bari bihaye kuba ibyitso by'inyenzi ibashyira mu gifungo ngo batagirira nabi abaturage bari kumwe nabo kugira ngo rubanda mwikundiye demokarasi no gukorera amajyambere yarwo rutarakara bikabije kuri bamwe mu batutsi bataremera ko demokarasi ariyo izaho umuco wa Afurika. Prefegitura yagitumwa ministre wo gufasha prefe n'abakorana nawe. Muzika abaturage benshi barakajwe n'ubugome bw'abasazi bayobora inyenzi ngo bitero byabo bitinze amajyambere y'igihugu. Uretse kuvuga kuri ubu bwicanyi kinyamateka yakomeje ku muyoboro wa MDL Parlement Hutu nyamaritwa ikinyamakuru kidini yarigamije kwamamaza inkuru z'ivanjiri. Uyu murongo wa kinyamateka warakomeje kuriza Perezida Kayibanda aheritswe ku butegetsi na Juvenal Habyarimana mu 1973 guhera mu 1973 kugeza mu 1990. Kinyamakuru cya kinyamateka cyahindutse noneho uruhande rutavuga rumwe na Perezida Habyarimana bitandukanye n'uko byari bimeze ku bwa Kayibanda. Ibyo ari bishingiye akenshi ko abakiyoboraga benshi bavukaga igitarama. Ntago rero bari kurwanira Habyarimana na politiki za MRND kandi barabashyigikiye Kayibanda Gregoire wari warigeze kukiyobora. Akenshi rero bagaragaraga barwanya Habyarimana Juvenal. Ibyo guhangana kwa kinyamateka na Habyarimana byakomeye cyane mwaka 1980 ubwo kinyamakuru cyabonaga umuyobozi mushya witwa Silvio Sindambiwe. Uyu Silvio Sindambiwe yagizwe umuyobozi wa kinyamateka mu kwezi kwa kane 1980 ubwo yaravuye kwiga mu ishuri ry'itangazamakuru Ilile mu Bufaransa. Yakiyoboye kugeza tariki 28 z'ukwezi kwa 12 1985. Ubwo buyobozi bwa kinyamateka yabufatanije n'akandi kanyamakuru k'abana ka Kiliziya kitwa Gahobe. Padri Sindambiwe yaranashinzwe ikiganiro cya Kiliziya Gatolika mu rurimi rw'Igifaransa cyacaga kuri Radio Rwanda cyabaga buri wa gatandatu. Yafatanyaga na Padri Gimisi wo mu muryango w'Abadominikani. Padri Silvio Sindambiwe akigira mu buyobozi bwa kinyamateka yihatiye guteza imbere kinyamakuru. Yigeza abanyamakuru abishoboye kandi babahanga barimo Theodore Simburudari, Fibel Lansoni na Anastase Seruvumba. Abanyamakuru bazanywe na Sindambiwe bakoze byose bishoboka bandika inkuru zatumaga kinyamateka ibikinyamakuru gifatika ndetse gikundwa na benshi kuko cyabavugiraga. Nkaho Sindambiwe yashyizeho urubuga yise Bazumva Ryari, yari inyandiko ngufi yagaragazagamo ibintu bimeze nabi mu gihugu asaba ko bikosorwa. Fibel Lansoni azwi mu nyandiko ikomeye yise Kuramya umubyeyi ni ukumuroha, yerekanaga ko ibyitwaga animasiyo byakorwaga n'abaturage ku gahato baramye umukuru w'igihugu n'ishyaka rye byari igitutu gikwiye kuvaho. Iyo mvugo yamubereye icyaha gikomeye mu butegetsi bwa Habyarimana. Ndetse kandi Fribert Ransoni na Simburudari Theodore bagaragaye kenshi mu nkubiri ya kinyamateka yo kurwanya politiki iringaniza. Kuri iyi ngingo kinyamateka yatangiye kurwanya politiki iringaniza mu nimero nyinshi z'ikinyamakuru harimo nimero 1144 1145 zo mu kwezi kwa 10 1992, nimero 1151 yo mu kwa 5 1983, nimero 1308 yo mu kwezi kwa 10 1984, nimero 2013 yo mu kwezi kwa 10 1985, nimero 2265 yo mu kwa 10 1987, ndetse na nimero 1310 yo mu kwezi kwa 11 1989 zose zagaragazaga ko politiki iringaniza ari akarengane. Byatangijwe mu 1980 ubwo Fribert Lansoni yasesenguraga imvugo y'uwari minisitiri w'uburezi Sekarije wari watangaje ko umwana wa burugumesitiri atazabura amashuri ngo umuturage ahabwe ishuri kandi atazareka guha amashuri abana ba komine avukamo. Ibi Lansoni yabyise itako ry'umutware avuga ko ridakwiye. Ku itariki ya 6 mu kwezi kwa 6 1983 komite nyobozi ya MRND yafashe icyemezo cyo gutsimbarara kuri politiki y'ivangura mu mashuri. Nyuma y'iki cyemezo Theodore Simburudari yanditse inyandiko ikigaya yerekana ko harimo akarengane. Uyu murongo wa Padri Sindambiwe yahaye kinyamateka atumye ubutegetsi bwa Habyarimana bumwikoma bikomeye, busaba inama y'abasenyeri gatolika guhindura uwo murongo wa kinyamateka ikoreramo. Byatumye abasenyeri bakira ku gitutu Padri Silvio Sindambiwe bamusaba kureka izo nyandiko zivuga iby'ubutegetsi budashaka. Padri Sindambiwe yasanze atabishobora ahitamo kwegura ku itariki ya 28 z'ukwa 12 1985, ariko kwegura kwe ntikwari guhagije ku butegetsi bwa Habyarimana kuko Sindambiwe yakomeje kuvuga uburyo ubutegetsi bwakoraga abaturage babwo ibibi. Nk'ubwo mwaka 1985 yitabiriye inama mpuzamahanga ya Rap Holding Control ya 15 yabereye mu Budage, yavugiyemo imbwirwaruhame agaruka ku byaha byakorwaga n'ubutegetsi mu Rwanda. Ibi byahise bituma leta ya Habyarimana imushyira ku rutonde rw'abanzi bayo bagomba kwicwa, ndetse inafata icyemezo cyo kwica Padri Silvio Sindambiwe. Ubwo tariki ya 7 z'ukwezi kwa 11 1989, imodoka ye y'ivatiri yari atwaye avuye Butare ageze ahitwa Imbazi agongwa n'ikamyo arapfa. Nyuma ya Padri Silvio Sindambiwe, kinyamateka yagabanyije umurego yari ifite
itangira kwandika inkuru zitaka leta ariko iza gusa niyongera kuzura umutwe 1989 ubwo yahabwaga umuyobozi mushya ariwe Padiri Sibomana Andrea. Uyu mupadiri yari umunyamakuru wabyize uza akamaro k'itangazamakuru, rero yakoze ibishoboka byose abikoresha mu nzira yifuza nuko abishaka mu gutambutsa ibitekerezo bye. Uyu Padiri Sibomana agitangira kuyobora kinyamateka yagaragaje ko yaharaniraga kandi akarangira uburenganzira bwa muntu, kuko yagaragaye mu bantu basabye ko mu Rwanda ibintu bihinduka akajya politiki ishingiye ku mashyaka menshi. Ariko intambara yo kwibohora ikimara gutangira, Padiri Sibomana yabaye nk'uyibagirwa byaramaze igihe atangaza, ajya mu nzira imwe na MHND mu kurwanya inkotanyi azigaragaza nk'inyangarwanda n'abanzi b'igihugu. Ikindi kuri Padiri Sibomana, abatutsi n'inkotanyi bari bamwe ntatandukanye na rimwe ryari rihari. Ikindi nuko yaharaniye ko hagaruka ishyaka rya MDR ndetse ashyigikira ku mugaragaro politiki za Parme Hutu, ndetse nyuma kugaragaza ko yari yagiye mu gice cya Hutu Power. Tugiye kugaruka kuri zimwe mu nyandiko zasohotse muri kinyamateka hagati y'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1990 ndetse n'ukwezi kwa gatatu ku mwaka w'1994, aho iki kinyamakuru cya kinyamateka cyasohoye inyandiko zuzuye mu rwango ku Batutsi ndetse n'ingengabitekerezo ya Jenoside. Inkotanyi zigitangiza urugamba rwo kubohora igihugu cy'u Rwanda mu kwezi kwa 10 1990, leta yari icyo gihe yakwije hose ko umututsi wese ari kito cy'inkotanyi akaba n'umwanzi w'u Rwanda. Kinyamateka yafashije cyane mu gukwirakwiza iyi propaganda. Zimwe mu nyandiko za kinyamateka zikubiyemo ibyo bitekerezo ni nka kinyamateka nimero 1338 yasohoye inyandiko yikomye Batutsi yagiraga iti: mu gihugu naho hari abashyigikiye bene wabo b'impunzi kandi biyemeje kubafasha mu mugambi wo guhirika Repubulika. Abatutsi bamwe bashyigikiye ibyo bitero bizeye kuba basubizwa ku butegetsi bakihorera. Iyi nimero yagaragazaga ko Abatutsi bishimiye urugamba kandi rukaba rugamije kugirira nabi Abahutu. Mu kwezi kwa kabiri mwaka 1991 kinyamateka nimero 1339 yunze muri imvaho nshya nimero 881 yari yanditse igira iti: uruhare rukomeye muri biriya bitero rufitwe n'ibyitso biri mu gihugu, nibakora iperereza niho baba baciye inkotanyi mutwe. Icyumvikana aha kinyamateka ririmo yigisha guhiga Abatutsi ahariho hose mu gihugu. Ndetse iyo nimero ya kinyamateka 1339 yaranditse ngo: byaravuzwe kandi ntibyanyomorejwe ko amafaranga inyenzi zaguze imbunda yo kudutsemba amwe yaturutse mu Rwanda anyujwe mu ntoki z'ibyitso. Nibwo bwa mbere ijambo gutsemba ryakoreshejwe rizanywe na kinyamateka mu buryo budashidikanywaho. Ahangaha kinyamateka yitiriye Abatutsi umugambi wo gutsemba Abahutu. Ubu ni uburyo bukoreshwa mu bategura Jenoside, aho bakangurira abandi ko nibatabatanga bazabica. Kinyamateka nimero 1339 yageze nayo ivuga ko bagomba kwitondera Abatutsi kazi. Yabyanditse ivuga ko batwara amasasu mu bisabo. Icyo gitekerezo cyaje gusubirwamo na Kangura mu mategeko 10 y'Abahutu. Kinyamateka 1340 yaje kongera ubwo bukana bw'urwango ku Batutsi, ishimira abaturage ko baragize uruhare rwiza kandi rukomeye bagafatanya n'ingabo z'igihugu mu kurwanya ibyitso. Iyi nimero yaragize iti: abanyarwanda bishoboye bafatanyije n'ingabo z'igihugu kurwanya umwanzi, haba mu gutahura ibyitso n'ibindi, haba mu kwiyandikisha kujya mu ngabo z'igihugu, haba mu gutanga umusanzu, haba mu nyandiko zisobanura uko ikibazo cy'inyenzi giteye. Nanone kandi kinyamateka yanditse inyandiko nyinshi zitesha ubumuntu Abatutsi. Mu mpera z'ukwezi kwa 11 1990 kinyamateka nimero 1331 yaranditse iti: hari abagambanyi bihutiye gusanganira inyangarwanda. Ahangaha kinyamakuru cya kinyamateka cyagaragaza ko umuntu wese wari mu Rwanda wagaragaje ko yifuza kwakira inkotanyi yari umwanzi w'u Rwanda mu mboni za kinyamateka n'umuyobozi wayo. Mu ntangiriro z'ukwezi kwa 12 1990 kinyamateka nimero 1332 yaragize iti: inyangarwanda zaduteye zitwa inkotanyi. Iryo jambo inyangarwanda ryabatirwa Abatutsi mu gihugu cyose. Kinyamateka kandi yakomeje gukoresha iri jambo muri nimero zitandukanye, yari ikoresheje inshuro zose 20. Hari naho kinyamateka yageze ikoresha ijambo inkoramaraso ishaka kuvuga Abatutsi n'inkotanyi, aha ni muri nimero 1334 aho Rwigema bamwise Rwiroha. Kinyamateka nimero 1332 ivuga ku rupfu rwa Rwigema yerekana ko abanyarwanda babyishimiye, ndetse no mu iseminari nkuru ya Nyakibanda yerekana ko ngo byishimiwe, aho yagize iti: abo basore bitegura kwiha Imana bamuvumanye ingufu z'umwuka wera babikoye ku mutima. Kinyamateka nimero 1339 usangamo inyandiko ziharabika Abatutsi nk'uko leta yabikoraga. Iragira iti: byaragaragaye ko inkotanyi n'inyenzi zahunze revolisiyo n'ishingwa rya demokarasi no gutsinda kwa rubanda nyamwinshi mu 1959, kandi ko zitigeze zihanganira ku butegetsi bushyirwa mu maboko ya rubanda nyamwinshi. Ibivuze ko inkotanyi ari abanzi ba demokarasi.
kuko bahunze byavuye mu matora ihize rubanda nyamwinshi ku butegetsi. Indi mvugo yakoreshejwe na kinyamateka mu kubiba urwango mu mpunzi z'abatutsi ni ukuvuga ngo banduye imico mishya y'abanyamahanga, bivuze ko babaye babi ku buryo u Rwanda rwiza rudashobora kwemera kubakira. Ibi byanditswe muri kinyamateka 1339. Noneho muri inyandiko kinyamateka nimero 1344 yo itanga umuti w'icyo kibazo, ivuga ngo ibyo abanyarwanda bo hanze bagomba kwiyumvisha nuko ari ukubana neza n'abaturage b'ibihugu byabakiriye, bivuze ko bagombye kwibagirwa ibyo gutaha mu gihugu cyabo. Aha mu buryo butihishiriye kinyamateka yagaragaje ko yari mu ruhande rumwe na Leta y'u Rwanda mu guheza abatutsi no kwabuza uburenganzira bwo gutaha mu gihugu cyabo. Nyuma y'izi nyandiko, ikinyamakuru cya kinyamateka cyananditse izindi nyandiko zikangurira abantu ingengabitekerezo za jenoside ishingiye kuri Parume Hutu na Hutu Power. Ibi kinyamateka byanditse muri nimero zitandukanye zirimo kinyamateka nimero 1344 yanditse burira abatutsi ko rubanda nyamwinshi itazihanganira ko umwanzi atsinda. Yaragize iti iyi ntambara turimo ndahamya ko ari intambara y'amoko kandi ifite umuzi wayo. Umuzi wayo ni revolusiyo y'1959. Inkotanyi zibasiye abahutu zinabacyurira ko batumye base n'abasekuru b'inkotanyi bahunga. Iyi ntambara ni intambara abatutsi bashonje kugira ngo babone uko baryoza abahutu ibyo bakoreye abatutsi muri 59, muri 63 no muri 73. Icyo abahutu bibagirwa nuko abatutsi batazaruhuka badasubiranye ubutegetsi maze ngo barikoroze, uretse ko mubare nyamwinshi w'abahutu utazatuma babigeraho. Nyamateka yageze naho yishimira intambara, ivuga ko hari kizazanye igira iti ibyo aribyo byose twagize Imana, iyi ntambara yazanye ubumwe bw'abahutu. Ibi byakomeje kwandikwa muri kinyamateka. Icyo gitekerezo cyatanzwe na kinyamateka mu 1991, nyuma cyasubiwemo na Kangura RTLM na CDR. Imaze kuvuga ibyo kinyamateka nimero 1341 yatangaje ko amashyaka ashingiye ku moko, ku madini, ku myuga no ku turere nta kibazo ateye. Kinyamateka byanditse muri aya magambo agira ati niyo twahangana rero dushingiye ku turere, ku moko n'ibindi nta kibazo kirimo. Kubera rero ko kinyamateka yabonaga ko nta kibazo bene aya mashyaka ateye, niyo yabaye iya mbere isaba ko MDL Parume Hutu yongera kuvuka, ariko itanga igitekerezo ko ijambo Parume Hutu ryakurwaho. Ibi ni nako byagenze. Ikinyamakuru cya kinyamateka cyavugaga ko bimwe mu byiza bya Parume Hutu ari uko idahatira abanyarwanda ubumwe budashoboka. Ku mugaragaro kinyamateka irishimira ko Parume Hutu ari ishyaka rishyigikira ingengabitekerezo ya jenoside yakorewe abatutsi yo guca amacakubiri abanyarwanda, ikanazana igitekerezo cyo gushinga ishyaka rya MDL ndetse gushyigikira ibya politiki y'amacakubiri mu banyarwanda. Byagazwe n'iki kinyamakuru muri nimero 1339 igira iti ngiye simbona umwe hagati y'abatera n'abaterwa ahubwo abushingiye. Abategetsi bakwiye gusamira hejuru iyo ngabire Imana ihaye u Rwanda maze kuva bakirinda ikintu cyose cyakongera guca abantu mo ibice kuko ari wo mutego w'umwanzi. MDL maze kugaruka, kinyamateka abaye ya mbere mu gutangiza programu ya politiki yayo muri nimero 1351. Nta rindi shyaka ryigeze rihabwa ayo mahirwe yo gutangaza programu yayo muri kinyamateka. Ibi byagaragaje bidasubirwaho ko ikinyamakuru cyari mu ruhande rwa MDL. Muri rusange kinyamateka yabogamiye ku ruhande rwa MDL. Birashoboka yuko hari bari bakiri ku ruhande rwa Kayibanda, ariko nanone ibitekerezo byabo byarushyigikiye amacakubiri. Aho MDL cikiyemo ibice bibiri, kinyamateka yabogamiye ku gice cya MDL Power, ibogamira ku buryo bugaragara kandi bweruye ku ruhande rwa Jean Kambanda. Byagatswe mu nimero yayo 1408 yo mu kwezi kwa mbere mwaka 1994. Muri nimero 1411 kinyamateka yagaragaje ko jenoside ishoboka nk'umuti w'ikibazo cy'intambara ndetse ko iri hafi kuba. Ku rupapuro rwa 12 rw'iyi nimero kinyamateka yaranditse ati ubugome butagira ibara burategurwa kandi buzaturika nk'ikirunga. Muri macye kinyamateka yari yarabaye abavugizi b'ingengabitekerezo za jenoside haba ku birebe u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi. Nk'ubwo mwaka 1993 Perezida Ndadaye amaze kwicwa, kinyamateka yanditse inyandiko zihamagarira kwihorera. Muri nimero 1404 kinyamateka yagize iti ukoze mu nda y'u Burundi abakoze mu nda y'u Rwanda, abishe Ndadaye batwambuye urumuri twari dukeneye, abakunzi ba demokarasi tubaye imfubyi, inyota Ndadaye dusigiye nta uzayicubya. Kinyamateka yari ku ruhande rwa Hutu Power mu gihugu cy'u Burundi, kandi hari ibibazo hagati y'amoko, hagati y'abatutsi n'abahutu. Aha ku bwicanyi bwagiye bukorerwa abatutsi mu mugambi mugari wo gutegura jenoside, kinyamateka yavuze rumwe na Leta y'u Rwanda. Aho ubwicanyi bwakorewe abatutsi i Bugesera ndetse n'ubwakorewe abagogwe yabyise amakabyankuru. Ibyo bigarutse mu nkuru zayo zitandukanye. Nanone kandi kinyamateka nimero 1390 yanditse ishyigikira ubu bwicanyi igira iti gusakuza kubera ibyabaye mu Bugesera nk'aho abo inkotanyi zica atari abantu. Amasezerano ya Arusha amaze gusinywa, kinyamateka yanditse inyandiko zerekana ko intambara yakabije gutinda kurangira, kandi muri iyi nimero yavuze uburyo bwinshi bwo kuyirangiza burundu. Umwe muri ubwo buryo akaba byari gukora jenoside.
byari muri nimero yayo y'1044 yo mu kwezi kwa 12 mwaka w'1993 aho yagize iti hari uburyo bwinshi bwo guhosha amakimbirane. Uburyo bumwe nuko igice kimwe kirukana ikindi cyangwa kikagitsembatsemba. Nubwo kinyamateka yabaye nkaho yisegura ivuga ko ibyo bitashoboka, yerekanye ko genocide yari ku muti wo gukemura ikibazo. Ibikorwa by'ikinyamakuru cya kinyamateka kuri ingingo ni imwe mu bishingirwaho na benshi bashinja Kiliziya Gatolika urari rukomeye muri genocide yakorewe Abatutsi. Kuva myaka y'1950 ubwo abapadiri n'abasenyeri ba Kiliziya Gatolika bashyigikiraga abahiza ngo ni abahutu. Ibikuye muri iki kiganiro nibyo twabashije gukusanya ku ngingo igaragaza urahe rwa kinyamateka mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya genocide yakorewe Abatutsi. Turabashimira mwebwe mwese mwaduhaye umwanya wanyu mukurikira iki kiganiro. Mukomeze mukore subscribe tujye dukomeza kubana mu biganiro nk'ibi. Kayibanda Gregoire bavuga ko ari perezida wa mbere mu Rwanda wabayeho nyuma yo kuvuga ku ingoma ya cyami. Aha ntabwo twirengagije ko Mbonyumutwa Dominique yabaye perezida nawe ubwami bukimara kuvaho. Gusa Mbonyumutwa yamaze kubutegetsa igihe gito kandi ntabwo yari yatowe. Igihe cy'inziba cyuho nicyo yayoboye. Kayibanda we yayoboye imyaka 13 kandi yanatowe n'abaturage. Ujya wumva amakuru menshi ku rupfu rwa Kayibanda. Hari abavuga ko yafungiye mu munyo arinda nogoka, bamwe banavuga ko yaguriwe uburozi mu Bushinwa ngo bumwice, abandi bati yanizwe na muramu wa Habyarimana Colonel Elisa Gatwa. Ni byinshi bivugwa kuri Kayibanda Gregoire n'urupfu rwe. Ariko se ukuri ku rupfu rwa Kayibanda Gregoire ni ukuhe? Ni ibyahishwe. Iyi ni Intsinzi TV. Turabashishikariza gukora subscribe kugira ngo mutajya mucikwa n'amateka nk'aya avuga ku gihugu cy'u Rwanda. Amateka kenshi muba mutari muzi. Nyuma yo guhirikwa ku butegetsi, Kayibanda n'umugore we ntiborohewe n'ubuzima, kugeza naho umugore we Vrediana yabanje gupfa agakurikirwa na Kayibanda. Kayibanda yapfuye yishwe urupfu rw'agashinyaguro. Mu gitabo cy'Umubiligi Bodwe Pater Nostre kigaruka ku buzima bwa Kayibanda Gregoire, yise Pour vous mes frères, vie de Gregoire Kayibanda, premier président du Rwanda. Ndetse n'ubuhamya bwahawe umushakashatsi mu mateka mwarimu Bonaventure Mureme, byose bigaruka ku rupfu rwa Kayibanda Gregoire. Ibi nibyo twifashishije tubategurira ibyahishwe ku rupfu rwa Kayibanda Gregoire. Hari ku wa gatanu Nyakanga 1973 mu gihugu hose hari hategerejwe ko habaho kongere y'ishyaka rya MDR parmi Hutu. Ku cyicaro byibuze cya buri prefegitura hagomba kubera hiyi kongere. Ku mirongo y'ibyigwa muri iyo kongere hari gusuzuma icyateye imvururu zari zimaze iminsi ziyogoza igihugu cy'u Rwanda. Aho hari urugomo rwakorwaga mu buryo budasanzwe kandi budasobanutse bikaba mu gihugu hose. Bagombaga no gusuzuma niba itegeko nshinga ryahinduka, ndetse Kayibanda Gregoire nawe hagasuzumwa niba yakongera kwiyamamariza manda ya gatatu mu gihugu cyangwa akaba yajya mu kiruhuko akigendera nk'ucyuye igihe. Mu ijoro ryo ku wa kane rishyira uwa gatanu Nyakanga 1973 Perezida Gregoire Kayibanda yari yicaye iwe mu mujyi wa Kigali ategura imbwirwaruhame yagombaga kugeza ku bayoboke ba MDR parmi Hutu igitaraba muri kongere. Hahise haba kudeta, afatwa mpiri. Umufasha we Vrediana Mukangatare nawe yari ahari ibi byabaga byose. Kayibanda ngo yasabye umugore gutaha agasanga abana igitarama. Umugore ngo yaranze ati oya, ndakugumira iruhande kugira ngo menye ikiba cyose, menye niyo bakujyanye. Icyo gitsinda ry'abasirikari ryari yowe na Leonidas Rusatira ryabataye muri bombi shishitabona hamwe n'umwana wabo wari ufite amezi make akawumuherereza w'umuryango Sylvia, bajya kubafungisha ijisho mu kigo cya Izari Rwerere. Aha muri Izari Rwerere ni mu yahoze ari komini Cyeru mu cyahoze ari prefegitura ya Ruhengeri. Bivugwa ko bahoraga bacunzwe n'abasirikari 15. Abasirikari ngo batangiye babanira neza, nyuma ariko ngo baje gutangira kubasuzugura. Nyuma y'amezi 5 abana n'umugore we muri ubwo buzima n'umwana wabo muto Vrediana yagezeho ngararambirwa, ahangakishwa cyane n'ubuzima bw'abana be bari gitarama. Mu ijoro yaciye muri humya babarindaga, afata inzira y'amaguru n'umwana we mu mugongo arataha. Iyi nzira uyu mubyeyi yagombaga gucamo rwa rugendo rugera ku birometero 200 kuva Rwerere ugeranye amabuye ya gitarama. Tariki 22 Ukuboza 1973 nibwo ijipe ya gisirikari yamusanze mu nzira ageze ahitwa kuri base hagati ya Rurindo na Gakenke. Bamushyira mu modoka bamujyana mu rugo iwe ikavumu Nyamabuye muri gitarama. Ngo ntiyari agishoboye kugenda, yari yatangiye kubyimba ibirenge. Tariki ya 4 Gashyantare 1974 urukiko rwa gisirikari rwashinzwe kuburanisha Kayibanda na bagenzi be rwatangiye imirimo yarwo. Hari mu nyubako y'urukiko rwa mbere rw'iremezo rwa Ruhengeri rwariyobowe na Major Bonaventure Ntibitura wari wungirijwe na Komanda Theoneste Lizinde. Joseph Kavaruganda wari usanzwe ari umushinjacyaha mukuru icyo gihe wa Repubulika niwe wari uhagarariye ubushinjacyaha. Mu gushinja amwe mu baregwa yasigatanzitse, umwanditsi w'urukiko Greffier
yari Deogratias Kayibanda wari usanzwe yongereje umushinjacyaha mukuru. Umujyanama w'urwo rukiko yari Maître Nicodème Ruhashyinkiko wigishaga amategeko muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda. Abari bashinzwe guhata ibibazo izo mfungwa bagakora dosiye igashyikirizwa ubucamanza bari abasirikari bakuru barimo François Burasa. Tariki 26 Kamena 1974 nibwo Kayibanda na bagenzi be bakatiwe n'urukiko igihano cy'urupfu. Gusa urukiko rwaje kuvanwaho rutararangiza imirimo yarwo. Inyubako yari kuburanishirizwamo yari maze gukongoka maze urukiko ruvanwaho. Tariki 19 Nyakanga 1974 Kayibanda yagabanirijwe igihano. Igihano cy'urupfu yari yakatiwe gihinduka igihano cya burundu. Akomereza ubuzima bwe i Rwerere nk'uko byari bisanzwe. Kuva ukwezi kwa Nyakanga 1974 kugeza hagati muri uko kwezi, Veredia Namukagatare wari umugore wa Kayibanda yatangiye kugaragaza intege nke. Bivugwa ko yashigishwe cyane n'ibyari byabaye ku mugabo we tariki ya 5 Nyakanga 1973, ariko cyane cyane n'ibyari biri kuba ku mugabo we wari wakatiye igihano cy'urupfu. Tariki 11 Nzeri 1974 Kayibanda yimuriwe iwe mu rugo abari hafungirwa kugira ngo umugore we anamwiteho. Yaje gupfata tariki ya 13 Ukwakira 1974, leta yategetse ko nta muntu uzasoma misa y'umugore wa Kayibanda yari umaze kwitaba Imana. Aha byagombaga gukorwa igitarama n'ahandi hose mu gihugu. Nyuma y'urupfu rw'umugore wa Kayibanda, nyirabukwe yahise yimukira iwe akageza kwita ku bana no ku bikorwa byari bihari. Yanapangaga guhingisha amasambu. Icyo gihe Kayibanda nawe yatambagiraga amasambu asa nk'uwakomorewe gato, agatembera akaganira n'abaturage bari baturanye. Hari n'umusaza wateguraga ibiribwa agategura n'inkwi zo kubiteka akabijyana kwa Kayibanda. Tariki ya 6 Ukwakira 1976 abantu bose bazaga mu rugo rwa Kayibanda babujijwe kongera kuhagaruka. Ahubwo Kayibanda ahatwa ibibazo bagamije kumenya ibyo yaganiraga n'abo bantu n'icyo babaga baje gukora muri urwo rugo. Tariki ya 27 Ukwakira 1976 yasuwe ku buryo butunguranye na komanda Elisa Gatwa muramu wa Perezida Habyarimana, akaba ari n'umunyamahanga wihariye. Avuga ko baganiriye nk'isaha yose. Tariki ya 2 Ukuboza 1976 nyuma ya saa sita Koloneli Elisa Gatwa yongeye kumusura ndetse amujyana no kuramutsa nyina. Icyo gihe ngo Kayibanda yamaranye n'ababyeyi be iminota 20 gusa. Tariki ya 14 Ukuboza saa 3:30 za mu gitondo Kayibanda atangiye gutaka avuga ko ababara ku mutima. Umuganga uvuye ku bitaro bya Kabgayi yamugezeho ku isaha y'isamo ya z'ijoro aje kureba uko ubuzima bwe bwari buhagaze icyo gihe. Ngo yakomereje kumererwa nabi bigera tariki ya 15 Ukuboza 1976 yashizemo umwuka. Byavuzwe ko Kayibanda yahotowe na Elisa Gatwa, gusa umwe mu babihagazeho bari kumwe n'undi wamufashije begereye mwarimu kubw'Imana Bonaventure Mureme babimubwira neza. Ngo igihe cyose yajyaga gusura Gregoire Kayibanda, Koloneli Elisa Gatwa yabaga agiye gusuzuma uko intege za Kayibanda zari zihagaze ku buryo byari no kumworohera kuzamuniga bidasabye ko bagundagurana mu gihe byari kuba ari ngombwa. Ubu ni ubuhamya bwa Lieutenant Mutabaruka uko bwanditswe na mwarimu Mureme Bonaventure. Lieutenant Mutabaruka yari umusirikare mukuru wavukaga ibyumba, yari muri promosiyo ya 10 yabize mu ishuri rya gisirikari i Kigali. Mu gihe 1975 yategekaga ikigo cya gisirikari cya Gitarama, ni nawe wari ushinzwe kurinda imfungwa idasanzwe Kayibanda Gregoire. Ngo umunsi umwe Koloneli Elisa Gatwa yaje kumusura amusaba kwica Kayibanda. Uyu ngo yagize ubwoba asaba ko bamuha igihe cyo kubitekerezaho. Yagiye kugisha inama Fulgence Seminega nawe wavukaga ibyumba. Icyo gihe Fulgence Seminega yari akuriye urukiko rw'ikirenga. Seminega ngo yumvishe igihirahiro Lieutenant Mutabaruka yari arimo, aramubwira ati genda ubwire Sagatwa abanza guhinyandiko y'itegeko ivuga yuko ugomba kwica Kayibanda. Sagatwa agarutse, Mutabaruka yamusabye iyo nyandiko. Ngo Sagatwa yaramubwiye ati nsubiye i Kigali nzagaruka nyikuzaniye. Ngo ntigeze agaruka na rimwe. Ahubwo Mutabaruka yimuriwe i Kigali asimburwa igitaramo na Lieutenant Papias Kanyandekwe. Nyuma nawe ngo yumvishe inkuru imubikira urupfu rwa Kayibanda. Kuva icyo gihe ngo izamurwa rye mu gisirikari ryabaye ikibazo, abo bangana barazamukaga bagasigara. Ubu ni ubuhamya bwa Mutabaruka, uracyakurikiye ibyahishwe. Komeza ukore subscribe ku Ntsinzi TV tujye tubana mu biganiro nk'ibi. Reka tujye ku bundi buhamya, ubuhamya bwa Kaporali wiswe Giti n'uwanditse igitabo ko impamvu z'umutekano we. Giti ni umukaporali nawe uvuka ibyumba. Yabaga mu kigo cya gisirikari cya Gitarama aho yari mu itsinda rishinzwe kurinda Kayibanda Gregoire aho yari afungiye. Tariki ya 15 Ukuboza 1976 ngo Sagatwa yaraje aramuniga. Giti nawe
nabo bari kumwe bakomeza kumuhorahoza bamukanda imbavu. Ibi ndi kuvuga ndi kubikura mu buhamya bwa mwarimu Bonaventure Moreme, umushakashatsi mu mateka. Nyuma y'urupfu rwe ngo aba bafunzwe bya nyirarubeshwa nyuma baza gufungurwa, bidatinze buri wese ahabwa umushahara w'imyaka ibiri, hanyuma birukanwa mu gisirikare cya Exfar. Buri wese anacibwa muri komine ye yavukagamo. Giti yaje kuba umuzamu ahari hari kubakwa amazu n'umugabo w'Umubiligi. Ngo ibyuka yagize uruhare mu rupfu rwa Kayibanda yahisemo kuvuga kugira ngo aruhuke ku mutima, kuko yumvaga ko umutima udatekanye. Ishyingurwa rya Gregoire Kayibanda. Gregoire Kayibanda yashyinguwe kuwa 15 Ukuboza mu 1976 isaha 9 n'igice iwe mu rugo, ashyingurwa iruhande rw'umugore we Vrediana Mukagatare. Yashyinguwe na Musenyeri André Berode, hari Musenyeri Aloyse Bigira Umwami, Musenyeri Jean Baptiste Gahamanyi, Musenyeri Focas Nikugize, Musenyeri Joseph Siwomana na Padri Mason. We n'umugore we basize abana 8. Muri abo bana babiri bitabye Imana, asigaranye abana 6 batuye ku mugabane w'Uburayi. Mu bana be harimo n'umufasha Faustin Twagiramungu utavuga rumwe na Leta. Reka mbanze nkushimire wowe wahisemo gukurikira gahunda Ibyahishwe ku Ntsinzi TV, isoko y'amakuru aba yaragizwe ubwiru. Ni amakuru abahishwe cyane cyane afitanye isano n'amateka y'igihugu cy'u Rwanda, tukayagucukumburira binyuze mu byegeranyo dutegura tugendeye ku bushakashatsi. Ntuzacikwe na gahunda y'indi Ibyahishwe kuri uyu wa kabiri. Kora subscribe ubonereho umwanya kunguka byinshi utaruzi hamwe n'Ibyahishwe ku Ntsinzi TV. Gucikwa n'Ibyahishwe n'ukunyagwa zigahera. Ibyahishwe ni ikiganiro tubategurira gicukumbura amateka y'u Rwanda binyuze mu byegeranyo bigendeye ku bushakashatsi.